gushima nuko utigeze namba untererana. Okay, mushobora kwicara. Uyu ni umukobwa wanje yitwa Grace, ariko ni umuvugabutumwa. Haleluya. Ndi kuvuga ubutumwa ukiri mutoya, utaragira imisatsi y'umweru, utaragondama, ukavuga ubutumwa. Zamura ikiganza cyawe ucerekeze hano dusenge. Mana, turagushimiye. Uyu ni umugoroba w'umuntu n'imbabazi, umugoroba wo kugirirwa neza n'Imana. Turagushimiye kwakira ijambo ryawe nirizima, rifite imbaraga, rirakiza, rirabohora. Mwami, ijambo ryawe icyubahiro kuri cyawe mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndanezerewe kuba aha ngaha. Nk'uko yabivuze, nitwa Grace Mugeni wa Yesu. Nkunda kubivuga, ntabwo ari mugeni, ni mugeni wa Yesu. Haleluya. Iyi ndirimbo baririmbye simbizi, ndi kumva inyujuje umunezero birenze, ngo naba ndi muzima naba ntakiriho, ngo niwe byiringiro. Amafaranga turi bazima yego, tutariho birarangiye. Famiye turi bazima yego, turi kumwe nawe, tutariho birarangiye. Ariko Kristo turi bazima, turi kumwe nawe. Twaba tutariho niwe uzatuzura. Haleluya, haleluya. Ino ndirimbo izituma njya cyane mu bintu turi buganireho uno munsi. Ibintu Imana yashyize ku mutima wanjye, iyo umuntu ari buhagarare gutya imbere y'abantu bangana gutya, angana nanjye, biba bimuteye ubwoba. Ariko Kristo yahaye umwuka wera abato n'abakuru. Haleluya. Ntukajye wisuzugura, nawe Imana iragukunda. Ndabanza nshimire ubuyobozi kubwo umugisha ukomeye wo kuba aha ngaha. Ni umugisha ukomeye wo kuba umuntu yakwemera, tuba twabaye igikoresho cy'agaciro, niko ijambo ry'Imana rivuga. Imana ikatunyuzamo ijambo ryayo. Haleluya, amen. Rero ndabishimira Imana, nshimira n'ubuyobozi. Yesu abahe umugisha. Uno munsi rero turi buganire, teme tumazemo igihe ni teme yo ku inyungu n'akagakurikira umuntu utihangana, utifata, nkayirinda. Ariko uno munsi numvisha ikintu Imana yashyize ku mutima wanjye kurusha ibindi, ari icyubahiro n'ubwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya. Ku bantu batoya nkatwe cyangwa umuntu uciye bugufi nkatwe, kuvuga icyubahiro n'ubwiza bw'Imana bari ibintu birengeye, kuko ni ibintu birenze ubwenge bw'abantu. Nahoze ntekereza kare ndavuga ngo nta kintu, nta mubare wamusobanura, kuko niyo yaremye imibare. Nta siyanse yamwexplika cyangwa yasobanura, kuko niwe washyizeho siyanse. Niwe uzi umuntu kurusha ibindi biremwa byose, niyo iri hejuru ya byose, niyo ishoboye byose, niyo izi udusatsi twose turi ku mutwe wawe, niyo ihambaye, niyo the architect of the universe, niyo yashyizeho isi ngo iyishimangira. Ni ibintu birenze, ibintu abana b'abantu tureba. Ejo bundi nari ndi kumwe n'abashuti banjye, tuvuye gusenga, tugenda tuvuga inyubako zihambaye, ukuntu abantu bubaka mu mazi, ukuntu abantu bakora ibintu biteye ubwoba, ko ngewe ari byo niga. Turangije turavuga, ariko iyo dutangazwa n'ubwenge bw'abantu, Imana yabahaye ubwenge yingana gute? Numva birandenze, ndavuga ati iyo Mana ikemera, yarangiza hanyuma y'ibyo byose ikemera ikavuga ati na kariya na Grace ndamuzi, kariya kana nawe naguvugisha, iyo asenze ndamwumva. Hari ikindi kintu cyajyaga kinkora ku mutima, nkareba nk'iyo umuntu aje hano saa 11 asanga buri muntu wese ari gusenga, tuvuga cyane, turangurura, ku buryo wajya ukavuga ariko se buriya ngiye ryangejwe ntabwo biri bicange Imana iryumve.
ariko no matter the crowd, nta abantu ukuntu bangana, ukuntu bavuga, ihahandi Imana yumva ijwi ryawe bikamenya ngo uyu n'uyu ntibitiranye. Haleluya. Iyo Mana nitwicaje hano kuri uyu mugoroba. Haleluya. Turatangira icyubahiro n'ubwiza by'Imana. Mu buzima busanzwe icyubahiro cy'abantu kizanwa n'ibintu bitandukanye. Nagerageje kubishyira ku murongo, ariko buriya ntihaburamo n'ibyo nibagiwe, ariko hari ibyo tuziranyeho twese. Umuntu akenshi tumwubaha kubera imirimo runaka akora, tukavuga ngo uyu nguyu akuriye umukuru w'itorero, umukuru w'igihugu, tukamwubaha kubera imirimo akora. Abandi tukabubaha kubera bazwi. Hari abantu bamenyekana ku isi hose, abantu bose bakazamwubaha kubera ko arazwi, twese turamuzi. Hari abantu bamenyekana kubera ubukire bwabo, ibintu bafite ugasanga nko mu gace, sinzi niba mujya mwumva uriya muntu nyiri TV1 ahantu aba Indera afite, niba nawe wita umudugudu, yawise n'izina rye, yahise amenyekana hariya, ahashyira n'ibikorwa, aramenyekana kubera ubutunzi n'ibintu afite. Hari ubwiza, yaba imico ituma umuntu amenyekana kubera uburyo afite imico myiza, yaba ubwiza busanzwe bw'inyuma, murabizi abamisi baramenyekana, abantu benshi baramenyekana kubera ubwiza bafite. Ariko icyantunguye ni ukubera ko ubundi bajya bavuga ngo ubwiza n'umutima mwiza ntibitura mu muntu umwe, ariko Imana yo biyituyemo byose. Ni itangiriro ni n'iherezo. Nabitekerejeho ndavuga ati Mana we, nuko mfite inzu nari nkwiriye nkayirukankamo kuko urarenze. Noneho ibyo ngibyo ntubihishurire ba banyabwenge ba Einstein n'abandi dutinya, ukabihishurira abantu bafite ubwenge buke nkatwe, baciye bugufi nkatwe. Ubwo bwiza bwawe, ibyo birenze byawe bikamenywa n'abantu twakwita basuzuguritse. Haleluya. Turatangira dusoma muri Zaburi y'ijana umurongo wa 5. Zaburi y'ijana umurongo wa 5 haravuga ngo kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose, umurava we uhoraho ibihe byose. Kuko Uwiteka ari mwiza. Ibi ngibi ni ya mpamvu igituma abantu bamenyekana, kuko ari beza. Rero Uwiteka ni mwiza. Ngo niba turemye mu ishusho yayo, ukawubona abantu beza, ukavuga ati mbega umuntu mwiza, tujya tubivuga. Twebwe turavuga ngo mbega icyuki cyangwa wenda urubyiruko. Ariko ukabona umuntu mwiza ugatangara, ubwiye amuremye isi. Nabitekerejeho numva yo birarenze, kabishwe nta muntu n'umwe uyireba. Ni ukubera ko ubwiza bwayo burarenze, wabwibazaho bugacya bukira. Hari n'ijambo riri mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16, haravuga ngo kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose, n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose, kandi rero ni nawe byaremewe. Haleluya. Ya ownership cyangwa kugira kwa kundi umuntu amenyekana kubera ko afite ibintu byinshi. Iyo nta nubwo ifite ibintu byinshi gusa, ahubwo na bya bindi byose niwe byaremewe. Yaba twamenyaga uyu mugoroba ko ari we twaremewe, twahitamo gutangira kubera uwo mwami twaremewe. Yaba twamenyaga ko ubutware bwose, ubushobozi, ntitwatangira kwisuzugura, kuko nawe yabuhaye. Ijambo ry'Imana rijya ribivuga ngo nta buyobozi butava ku Mana, yaba abaperezida yaba abandi. Ni ukuvuga iyo agiyeho Imana iba yamugiriye icyizere. Hari ujyaho ari uwo gukubita abantu, kubakubita inshyi cyangwa kubahana kubera ko bari kwitwara nabi, Imana ikabaha umuyobozi mubi kugira ngo abere igihano. Hari n'uwibaha kubera ko ari umuyobozi koko akwiriye kubayobora. Rero ubwo bushobozi bwose, ntiwatinya perezida udatinya uwabumuhaye, ntiwatinya uvura udatinya uwamuhaye ubwo bwenge no kubasha kwiga, ntitwatinya ibintu bigaragara nk'ibitoya tutarete iri mu ijuru ngo abe ariyo dutinya, abe ariyo. Ibi bintu ndi kubivuga ngo mba ndi deplase ukuntu, ntabwo ndi mu mwanya wanjye kubera ko ni ibintu bihambaye byagakwiriye kuba byibuze biri kuvugwa wenda nk'umukerubi cyangwa umuserafi, mujya mubisoma muri Bibiliya, kuko nibo baba hafi y'Imana.
ariko natwe twarabihishuriwe ngo tubasha kurebaho gatoya, tukabasha kumenyaho gatoya. Haleluya. Hari irindi jambo riri mu Baroma igice 14:11 ngo kuko byanditswe ngo Uwiteka aravuga ati ndirahiye amavi yose azapfukamira kandi indimi zose zizavuga ishimwe ry'Imana. Haleluya. Ni ukuvuga na faith cyangwa ibintu twirirwa tuvuga, wenda urubyiruko nirwo rubyumva cyane ngo afite amalikes angahe kuri Instagram cyangwa ibiki, iyo birarenze kuko nta nubwo uzalayikinga gusa ahubwo uzanapfukama. N'abatayizera, ikintu cyantunguye mu nkuru ya Yona ngo ibintu byarakomeye, inkuge ihura n'umuraba, ngo abantu bose batangira gupfukama, ngo buri muntu wese bahamagara Imana y'iwawe. Wari uzi ko iri gusenga Imana itabaho? Mu yandi magambo uri gusenga Imana nyamana, kubera ko niyo amavi yose n'indimi zose zigomba kwatura ko ari umwami. Haleluya. Turakomeza tureba imirimo icyubahiro cy'Imana gikora. Haleluya. Hari igihe twumva ko icyubahiro cy'umuntu birangiye, cortege tubona wenda itwaye perezida birangiriye aho ngaho, ariko icyubahiro cy'Imana cyo ntabwo birangirira kuri yo, natwe bitugeraho. Hari ikintu ikora, hari ikintu icyubahiro cy'Imana, kuba presence y'Imana cyangwa ubwiza bw'Imana cyangwa icyubahiro cy'Imana cyabaye ahantu, hari ikintu bikora. Turatangira tureba ko ubwiza bw'Imana cyangwa icyubahiro cy'Imana ahantu kibaye, tubona ububi bwacu tukihana, bitwereka ibyaha byacu. Haleluya. Muri Yesaya ibice 6:3 kugeza kwa 5 haravuga ngo umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati Uwiteka Nyiringabo arera arera, isi yose yuzuye icyubahiro cye. Next. Imfatiro z'irebe y'umuryango zinyeganyizwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga, inzu yose yuzura umwotsi. Maze ndavuga n'ishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami Uwiteka Nyiringabo. Haleluya. Nimubyitiranye, hariya yabonye Yesu, ntabwo yabonye Imana. Ibyo ngibyo nabyo byafata undi munsi ko Imana ari imwe mu butatu, ariko ngo Imana yabibwiye Mose mu kuva ko nta wayireba mu maso ngo abeho. Ni ukuvuga niba yabonye umwana w'Imana ari we Yesu Kristo. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo yahise abona ububi bwe. Sinzi niba bijya bibabaho ukajya nk'ahantu wenda ho muri fete bari bakubwiye ugomba kujyayo, ukagenda wagerayo ukahita ubona kuri underdressed bitewe n'abantu bahari n'iki, ukavuga ariko ubundi bari bambwiye aho ngiye, cyangwa ukahita uvuga ati reba ukuntu nambaye, nyine bitewe n'aho hantu ukibona wowe. Niko no icyubahiro cy'Imana bimeze. Ubona ubwiza bw'Imana ukavuga ni gute I'm not worthy, nta kintu na kimwe nkwiriye, ni gute njyewe mbasha kuba imbere y'Imana yera kuri itagira umwanda itagira icyasha. Hari indirimbo ivuga ngo ni wowe gukiranuka, ngo ni wowe ngo wera. Ntabwo ndi kwibuka neza amagambo yayo avuga ukuntu Imana ariyo yera, abamarayika bari kuvuga ngo arera arera arera, mu isi yose yuzuye icyubahiro cye. Haleluya. Ngo hari n'irindi jambo rivuga ngo ijuru ngo ni intebe y'Imana, ngo n'isi ni intebe y'ibirenge byayo. Haleluya. Isi sinzi niba hari uwari wayizenguruka ngo ayirangize, twebwe twumva, njye nabaye ntabwo ndarenga igihugu wenda abagerageje kugendaho bajya bareba iyo ari mu gicu, ababona ari ibintu bigari bikomeye cyane. Rero niba isi ari intebe y'ibirenge by'Imana, Imana ingana ite, imeze ite, irahambaye, nta nubwo twabona ukuntu tubitekereza. Ariko ibyo byose ntitujya tubitekereza, tujye tureba ubuntu twagiriwe. Ubu ngubu tuzi kumva ijwi ry'Imana, kuba ubu ngubu hari ijambo ridusobanurira. Iri jambo ry'Imana riravuga ngo niyo twamama, ngo yadukuye mu mwijima bidushyira mu mucyo bitangaza, ngo kugira ngo twamamaze imirimo y'Uwiteka Imana yakoze. Ni ukuvuga yatuvanye muri wa mwijima twari turimo, itwereka aho umucyo ari iryo jambo ryayo, itwereka aho ubwiza bwayo ari bwo cyubahiro cyayo, kugira ngo noneho twamamaze ibyo twabonye. Abantu be kuba bakishingikirije ku bantu tuzi ko ari ababasumbye, ibintu bye kuba bikiri centered ku bintu bizashira kandi hari ibidashira.
twe kujya dutekereza ku by'iki gihe gusa birangira, umuryango, amafaranga, aya mashuri twirirwa twiga, kandi hari ibitazashira ariyo Mana yacu. Haleluya. Turakomeza tureba ukuntu icyubahiro cy'Imana ntabwo kitwereka ibyaha byacu gusa ngo twihane, ahubwo kinatwihanganisha mu makuba. Haleluya. Mu byakozwe n'intumwa ibice 2:54 kugeza kwa 50 havuga inkuru ya Stefano. Sinzi niba mwese mwarigeze muyumvaho, muri Ekodime twari tubyumva cyane bavuga inkuru ya Stefano. Ivuga ukuntu ngo Stefano yari umwigishwa wa Yesu, noneho ari muri babandi bahaye kujya bagabura bagafasha abakene bakagira ibiki. Nyuma rero yaje kuvuga ukuri, akagenda avuga ubutumwa, ntibyashimisha ba bantu babaga ari abatambyi n'abaki bo mu nsengero ariko b'abanyamadini, ntibyabashimisha. Noneho baramubwira ngo niyiregure. Ariregura, abasobanurira ukuntu Imana yigaragarije ba sekuru guhera kera, bakagenda babisuzugura. Ababwira ukuri, ageraho naho ashira amanga, arabagira ngo uwo mwishe, ngo mwebwe mwishe, ababwiza ukuri. Ibintu tusigaye tuvuga ngo ababwiza ukuri kwambaye ubusa, ntiyagira icyo abahisha, ababwira ko ari nabo bishe umwami Yesu. Amaze kwivuga ngo bazabiranwa n'uburakari, ngo babyumve batyo, bazabiranwa n'uburakari, bamuhekenyera amenyo. Ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama, atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati, dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Barasakuza cyane, biziba amatwi, bamubwiririra icyarimwe. Baramukurubana, bamuvana mu murwa, bamwicisha amabuye. Abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli. Bakimutera amabuye arambaza, aravuga ati, mwami Yesu, akira umwuka wanjye. Arapfukama avuga ijwi rirenga ati, mwami ntubabareho iki cyaha. Amen. Amen. Iri jambo ndisoma byarandenze. Uzarebe byibuze iyo urakaye nta nubwo ukitekereza ku bintu ngo Imana iri mu ijuru ngo iki, ariko uno muntu ntabwo yarakaye gusa, yaterwaga amabuye akagira iki, ariko cya cyubahiro cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Ndashaka ko nituzajya dusenga tujye twibuka ngo mwami icyubahiro cyawe. No muri Dawudi mu ijuru haravuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Bishatse kuvuga ngo icyubahiro cyawe kimanuke, kibe hano, kibane natwe, kuko kibasha kutwereka ibyo byaha byacu, kibasha kutwereka, kutwihanganisha no mu makuba. Muri kubyumva bari kumutera amabuye, ngo ariko we yubuye amaso. Haleluya. Icyubahiro cy'Imana kibasha kutwereka n'ibyo abandi batari kureba, abandi bakaba bari kugenda. Hari abantu bajyaga batanga ubuhamya, akavuga ukuntu ngo yagendaga yagera muri gare, abandi bari gufata amabisi, aho akavuga ngo oya, ino bisi ndikumva byanze ko nyijyamo. Haleluya. Icyubahiro cy'Imana kikamubwira ati, ndacyagukeneye, iyi bisi igiye gukora impanuka wijyamo. Haleluya. Ntabwo ubaho bisanzwe, ubaho ahubwo nka supernatural, kubera ko cya cyubahiro cy'Imana iyo kije kikaba muri wowe, habamo ubumana muri wowe. Ni ukuvuga ntabwo uba ukigenda kwa kundi wowe wenyine, ahubwo hazaho ikindi kintu kidasanzwe. Haleluya. Rero ni uku nguku Stefano, ho kubona abamutera amabuye, ho kubona ibibazo by'iyi si n'iki, yatumbiriye iyo mu isi ngo abone ubwiza bwayo. Haleluya. Amaze kubona ubwiza bwayo, ntiyaba akitekereza kubabaraho icyaha, aravuga ati, ibintu muri kumorera ni diro, nk'uko tujya tubivuga urubyiruko, ngo ni diro, murimo muranjyana mu ijuru, mwebwe ntabyo muzi, njyewe nimpfa bya bindi ngo naba ndi muzima naba ntakiriho, ngo niwe byiringiro nzamanuka nayo. Haleluya. Ni ukuvuga atangira gutekereza ati, kumbi ni buriya bwiza ngiye gusanga nibantera amabuye vuba vuba. Haleluya. Hari ibintu bijya bibaho bigatuma umuntu yirengagiza ibyo yari ari kureba. Hari n'iyindi verse iri mu byakozwe n'intumwa ibice 5, naho havuga ukuntu ngo intumwa ngo baragiye barazikubita, baziziza kuvuga ijambo ry'Imana, barazikubita, ngo barangije barazisezera ngo ntizizongeye kuvuga ijambo ry'Imana, ngo bagenda banejejwe. Nta hantu hatubwiye ngo
barashinyirije bagenda baseka kugira ngo berekane ko batababaye. Oya, bagenda banejejwe nuko icyo bahowe ari ijambo ry'Imana. Haleluya. Ibyo ngibyo nanjye bibabwira ntango navuga ngo nabyishoboza. Oya, ariko hari igihe Imana ifungurira ubwiza bwayo ibyo warebaga nk'ibibazo nka challenges ukabibona nk'ibisubizo. Haleluya. Ibyo wabonaga nk'ibiteye ubwoba ukavuga ati oya, hari ubisumba. Ibyo wabonaga nko kubabaza ukavuga oya, ni inzira iri kunjyana mu ijuru. Haleluya. Niko na Yosefu yabonye bya bibazo yaciyemo. Hanyuma y'ibyo yarababwiye ati burya ibyo mwakoze byose mwari muri gusohoza umugambi w'Imana. Haleluya. Mwari muri kunjyana mu kuba prime minister mutabizi muzi ko munyishe. Haleluya. Rero ikintu ni ikintu gikomeye. Ngiye ntabwo hari igihe ijambo ry'Imana rikubera rishyashya nawe kumva urumiwe ukavuga ati burya icyubahiro cyawe ntabwo ari ukuvuga cyangwa ko kundi tugenda twibumbaritse cyangwa ugaca bugufi gutyo. Ni ikintu ni action, ni ikintu gikomeye gikora mu buzima bwacu. Nasomye mu ijambo, nasomye muri dictionnaire nagiye gushaka ijambo ngo worship, nsanga hari irindi jambo rivuga nkaryo ryitwa ngo prescanium. Iryo jambo rishatse kuvuga ngo bow down cyangwa guca bugufi. Worship rero ni bow down and kiss. Bishatse kuvuga ngo ni uguca bugufi maze ugacerishinga. Ni ukuvuga ni uguca bugufi ibyo utarebaga kubera ko wari ubishyize hejuru, uzi ko ari wowe uri hejuru, ugatangira kubona ibintu utarebaga. Sinzi urugero nabaha wenda no mu buzima busanzwe. Iyo wacecetse nibwo wumva neza ibitekerezo by'abandi. Iyo waciye bugufi nibwo ubona icyubahiro kiri ku bandi. Buri gihe uhora uri umuntu wishyize hejuru utekereza ko ubwenge bugarukira ku bwawe, ariko iyo uciye bugufi you start to kiss not nimutekereza ibindi, ahubwo ni gutangira noneho guha agaciro ikintu ufite. Haleluya. Iyo uciye bugufi nibwo utangira kuvuga ariko Mana nanjye uramenya, nanjye umunyabyaha, nanjye mubi, nanjye udakwiriye, ukamenya wowe Mana iri hejuru. Iyo uziranye n'umuntu ukomeye hari ukuntu noneho ibintu bisigaye byaraje, wagira nka ukazi ukabona nka nyakubahwa perezida wa repubulika, ntabwo wacikwa gufata selfie. Ibi bintu nabyihanganira ntabyeretse chilling with president. Sinzi niba mujya mubibona ukahita unashyiraho ati narindi kumwe na perezida ariko none rero Imana turagendana. Haleluya. Umwuka wera turagendana. Ubwo se noneho twakwandika guki chilling with Holy Spirit. Haleluya. Birarenze kuko iyo Mana iri hejuru ya byose yahaye ubwo buyobozi uwo muperezida, yaduhaye ubuzima, umwuka duhumeka, irema ibintu byose turi kumwe. Haleluya. Ibyo ngibyo rero nibyo byatuma abamungani dutangira kubona kavuga ati ibi biranduye ntabwo nakwiyanduza. Umuntu ugendana n'Imana kamuntu ntabwo nakwiyanduza. Haleluya. Turakomeza imirimo ikorwa n'icyubahiro cy'Imana. Icyubahiro cy'Imana kiratuneshereza. Haleluya. Iyi verse ndayikunda cyane mu Ngoma za 2 ibice 20 umurongo wa 21 kugeza kwa 22. Aravuga ngo nuko amaze kujya inama n'abantu, uyu yari Yehoshafati. Yehoshafati nyine bari baratewe, hari abantu basigaye babamenasa kubatera, noneho ahita ahungira mu nzu y'Imana arasenga. Aravuga ati inzu y'Imana bayubaka baravuze ngo umuntu uzajya apfukama agasengera aha hantu uzayimusubiza. Tujye tumenya no gusenga twibutse ibintu Imana yavuze. Tuvuge ati Mana waravuze ngo mu gihe cy'imperuka ngo abakobwa bawe n'abahungu bawe bazahanura. Uvuge ati nanjye kubera iki umwuka wawe uzabaza, nanjye kubera iki wishyuze uziringinga ikurengera. Haleluya. Ngo nuko amaze kujya inama n'abantu ashyiraho abo kuririmba. Haleluya. Bo kuririmbira Uwiteka bagahimbaza ubwiza bwo gukiranuka kwe barangaje imbere y'ingabo bavuga bati nimuhimbaze Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Haleluya. Ni ukuvuga n'intambara. Haleluya. N'intambara z'abantu basenga bari mu cyubahiro cy'Imana ntabwo zirwana nk'uko zisanzwe zirwana. Ntabwo zirwanwa n'amasniper n'ibindi bintu nk'imbunda. Zirwana mu bundi buryo. Iyo twakoresheje ko ari icyubahiro cy'Imana tukayishima yikora akazi kose. Haleluya. Ngo batangiye kuririmba no guhimbaza Uwiteka, ashyiraho abo gucirira igico
abamoni n'abamowabu n'abo ku misozi seyiri bari bateye i Buyuda baraneshwa. Haleluya. Ni ukuvuga bo bakoze iki cyo kuririmba. Noneho subiza inyuma ho gatoya. Urakoze. Ngo nuko amaze kujya inama n'abantu ashyiraho abo kuririmbira Uwiteka bagahimbaza ubwiza bwo gukiranuka barangaje imbere y'ingabo bavuga bati barangaje imbere. Ni ukuvuga iyo ibibazo bikomeye ikirangaza imbere cyagakwiriye kuvuga ati ariko ndi kumwe n'Imana ikomeye, ariko ni wowe ukwiriye gushima. Ariko Mana urabizi ko ibi ngibi nyaferi toto kuri wowe. Haleluya. Ariko Mana ni wowe wagakwiriye kujya imbere mbere yuko ntangira kugira ubwoba, mbere yuko ntangira kumva birengeye, ni wowe wagakwiriye kujya imbere y'ibi bintu byose. Haleluya. Aho ngaho iyo wamenye iryo banga ibi byagaragaraga nk'ibiteye ubwoba biraneshwa. Haleluya. Ibyo ngibyo rero nibyo Ananiya na babandi baririmbye muri prison ni Paulo na Sila. Murakoze. Paulo na Sila nibyo bamenye, bafati yego turafunze ariko ntangi iminwa yacu ifunze, ya Mana iracyahari, ya Mana haleluya, haleluya. Ni ukuvuga bamaze kumenya ibyo ngibyo, ibyo bari barimo ntibari bakakibibona, bya bintu by'uko icyubahiro cy'Uwiteka gituma tubona n'ibyo tutabonaga. Haleluya. Utangira kubona ko bya byuma n'uwabiremye hari umusumba ari wo wamuhaye ubwenge. Haleluya. Utangira kubona ati bya bibazo bindenze, ya madeni anzengurutse, bya bibazo mukaza abantu bashaka kunyirukana hari uwabaremye. Haleluya. Ugatekereza ko ari utanga komande ya buri kintu cyose. Haleluya. Dukomeje imirimo y'icyubahiro cy'Imana yo ni myinshi, ariko ikintu kimwe naboneye Imana nuko iyo uyegereye ugaca bugufi ukayibwira ati Imana buriya ndakajije, hari ibintu ntasobanukirwa, nk'ibi ngibi bivuze iki, nk'ibi bivuze iki, irakuganiriza. Ntireba ngo uri muri nivo zingahe, no muri geti irahagera ikakuganiriza. Ntireba ngo urakomeye ngo uri umuntu w'umunyabwenge, oya, niyo uri injiji kugira umunyabwenge. Haleluya. Ibyo ngibyo rero iyo tubisobanukiwe nibwo utangira kugenda wisobanukiwe ukavuga ati oya ntabwo ndi bwivange na biriya, I'm too expensive for that. Biracicitse amazi kundusha, kubera ko uba waramenye icyo ufite, ijambo rya nyiri ijambo. Ntabwo ari ukwiyemera ahubwo ni ukubaha ukurimo. Haleluya. Okay. Reka dukomeze mu mbogamizi z'icyubahiro cy'Imana. Ni ukuvuga ikibuza icyubahiro cy'Imana kutubaho, cyangwa ikibuza Imana guhabwa icyubahiro mu buzima bwacu. Haleluya. Nashyireho verse mu Mubwiriza ibice 5 umurongo wa mbere haravuga ngo ntukihutire kubumbura akanwa kawe, kandi ntugakundire umutima wawe kugira ishyushyu ryo kugira icyo uvugira imbere y'Imana, kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba mu isi. Nuko rero amagambo yawe ajya aba make. Haleluya. Wahita wibaza none se no gusenga ni ikibazo, none se no kubwira Imana ibyo ntekereza ni ikibazo? Ntabwo ari ikibazo, ariko uburyo bibwiyemo Imana ni iki kibazo. Haleluya. Kuko Imana iri mu ijuru natwe turi mu isi, yaduhaye umugisha wo kuba tuvugana nayo, tukagirirwa ubuntu imbere yayo, tukaba tumeze nk'abana. Ariko n'umubyeyi wawe ntabwo umubwira icyo ushaka cyose. Ndatangira urugero ku Bisiraheli. Abisiraheli hari igihe Imana yageze ikavuga ati ubu bwoko bwawe ibwira Mose. Ni ukuvuga murabizi mu Banyarwanda niho bajya babivuga ngo iyo umwana yabaye mu babo wa nyina yaba umwana mwiza akamuha se, ariko ibyo ntabwo bikibaho mu izina rya Yesu. Ariko gerageza yambwira ngo ubu bwoko bwanyu ngo sinzagenda hagati muri mwe ngo mwa bwoko butagonda ijosi. Haleluya. Iyo abantu bari buzuye kwitotomba, Imana yanga abantu bitotomba. Wenda mu Migani mu bice 6 niho handitse ibintu Imana yanga cyane. Ntabwo baspecifiye neza kwitotomba, ariko biragaragara mu kuva ko Imana yanga abantu bitotomba. Imana igukoreye ikintu no munsi, nejo igukoreye ikindi, ariko n'ibibazo bije bivuga ariko Mana kuki ngiye wandemye gutya? Then oya, hari ubundi buryo wavuga tukavuga ati Mana ariko uribuka ko nabyo bindi wabikoze byari bihagaritse umutima wanjye. Nibi ngibi ntabwo bikunaniye, kuko uri Imana ishoboye byose, niko ijambo ryawe rimbwiye. Kandi ijambo ryawe rikambwira mu Filipina none ibice 4 ngo ibyo ntitugire icyo twiganira, ahubwo ibyo dukenye bimenywe n'Imana mu gushima no kwinginga.
haleluya. Ubundi amahoro asumbye ibindi byose, asumbye iyo umuntu yamenya ngo azarindira imitima yacu n'ibyo twibwira muri Kristo Yesu, haleluya. Ni ukuvuga numenya ikintu cyo kuvuga mu gihe cyo kukivugira. Hari abantu abavoka nyine wenda nko mu rukiko ntabwo hatsinda umuntu ngo ni uko atakoze ikosa cyangwa iki, oya, hatsinda umuntu ufite umwavoka uzi ingingo, uzi ukuntu ari bumusobanure, haleluya. Rero niko bigendekera n'abantu bazi gusengera mu ngingo, akavuga ati mana ijambo ryawe ryavuze ngo ntabwo tuzigera dukena, ngo amahanga ntabwo tuzayaguzaho ahubwo azatuguzaho. Irindi riravuga ukagenda uyibwira ibyo yavuze kuko Imana ntiyivuguruza, haleluya. Aho ngaho uba wanesheje wa mwanzi washaka ko wiganyira. Umuntu wari kwigisha Pastor Absalom niwe watubwiye ukuntu ngo hari ibintu bitagize ikintu bibwima ngo imodoka ngo Imana ishimwe ngo mfite imodoka ngo Range Rover n'ibiki, yego ni byiza Imana yayiguha, ariko ibyo ngibyo ntabwo bifite agaciro cyane nko kuvuga ati mwami ni byiza ko wampaye ijambo ryawe, nzi right zanjye, ubu ngubu nzi uburenganzira mfite ku badayimoni, ku banyataka, ku giki, nzi ahantu nkwiriye kuba, haleluya. Ibyo ngibyo iyo ubitekereje umva ufite ibintu birenze, kuko na bya bintu watekerezaga bizabiguhesha, kuko uzavuga ati niba ndi umukozi wawe ngomba kugenda nk'inkozi isoni izina ryawe, nambaye neza, seka nishimye, ntabwo nzagendana umubabaro mbwira abandi umunezero, ntabwo nzavuga umunezero utanga ntawe mfite, ntabwo nzavuga ibintu utanga n'ukuntu ibintu byose biri mu biganza byawe nambaye ubusa, haleluya. Utangira kumenya ikiguhesha noneho ibyo ufite, haleluya. Ijambo rikurikira kudaca bugufi nabyo biri mu bidatuma icyubahiro cy'Imana kibaho. Twabonye ko worshiping cyangwa worship ari to bow down and kiss, ni ukuvuga ubanza guca bugufi maze Imana ikakwiyereka ibintu utari usanzwe uzi, ugatangira kunezezwa noneho n'uwo nguwo gusumba uri hejuru yawe, nibwo we experience icyubahiro cy'Imana. Ariko iyo uri bwa bwoko butagonda ijosi, ariko reka aho hantu mbabasomera ni mu kuva ibice 33 ibice 33 guhera ku murongo wa 12. Kuva ibice 33 guhera ku murongo wa 12 haravuga ngo Mose abwira Uwiteka ati dore ujya untegeka uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye, ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha, haleluya. Mose yibukije Imana ibyo yavuze, haleluya. Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo tumenye, mbona uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Ubwo ni ijambo ku murongo wa mbere, ku murongo wa mbere niho hagaragaza ukuntu bwa bwoko bwageze aho bwa Mose. Uwiteka abwira Mose ati genda uvane ino n'abantu wakuye mu gihugu cya Egiputa, haleluya. Harya ninde wakuye abantu mu gihugu cya Egiputa? Si Imana ikoresheje Mose? Ariko noneho byabaye Mose kubera iki? Ubu bwoko ntibugomba ijosi, haleluya. Ubajyane mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo, uzagiha urubyaro rwawe, nanjye ndatuma marayika akujya imbere, kandi nzirukanamo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayewusi, mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki, kuko ntazaba hagati muri mwe mujyayo, kuko muri ubwoko butagonda ijosi ntabarimburira mu nzira, haleluya, haleluya. Habaho n'abana b'inyongezankoni, habaho n'ababyeyi nako bajya bivuga cyane cyane ku bagore b'inyongezankoni, haleluya. Abantu bagutera umujinya ku buryo wabakubita. Aha ngaha ubwoko bwa Isiraheli niyo place bwari burimo kugeza aho bwabaye ubwoko bwa Mose, na Mose yajya akavuga ngo ariko wibuke ko ubu bwoko ari ubwawe, haleluya. Ni ukuvuga ni ukwirinda cyane, kuko nitutagonda ijosi, nituba abantu badaca bugufi. Reba nawe abantu watangiyemo inyanja mo kabiri, ibyo bintu ntabwo turabibona, tubyumva muri Bibiliya. Bacamo ubaha ibyo kurya, urabambika inkweto ntizabasaziraho, ubabeshaho,
barangiza bajya bakavuga ati wari uzi n'ibindi Mose aratinze. Ni nkaho Mose noneho yari yarabaye Imana, kuko iyo bavuga ngo Mose aratinze bari gushyiraho ati dushyiraho undi muntu udufasha uzajya uvugana n'Imana. Oya, bo baravuze ngo reka dushyireho ikigirwamana tugiye kuzajya dusenga. Haleluya. Ni ukuvuga hari igihe tutagonda ijosi natwe mu buzima bwacu, hari igihe tureba diseye tukavuga aba bantu they will stubborn kids, ariko natwe niko tumeze mu buzima bwacu. Ejo ubirimo, ejo wabivuyemo, ejo urashima Imana, abantu bose ni wowe barebera, ejo wabivuyemo. Ejo urahamya imirimo y'Imana, ejo uritotomba ukavuga njye sinzi n'impamvu nabukurikiye, uri aho ngaho urimo uritotomba. Haleluya. Reka tube ubwoko buca bugufi. Haleluya. Ubwo ngubwo nibwo Imana yishimira kuba hagati. Haleluya. Ubwo nibwo Imana yishimira kwereka icyubahiro cyayo. Haleluya. Ntabwo icyereka buri muntu wese. Hari n'abantu batazi ko Imana ibaho, ariko twebwe turabyizeye. Ngo se ngo kwizera ibyiringiro byaba iby'iki n'ibyo twiringira tubifite? Ibyiringiro bibi byiringiro nyakuri iyo wiringiye ibyo utarabona. Haleluya. Iyo wiringiye ko Imana izaza, iyo wiringiye ko uzajya mu ijuru, iyo wiringiye ko hari Yesu Kristo wakubambiwe, nibwo ko kuba wiringiye. Haleluya. Mose abwira Uwiteka ati mwami na mbere sindi intyoza mu magambo. Ahangaha ni ikintu cyababaje Imana nacyo. Nubwo uvuganye nanjye umugaragu wawe, kuko ntabasha kuvuga vuba kandi ururimi rwanjye rugatinda. Uwiteka aramubwira ati ninde waremye akanwa k'umuntu, cyangwa ninde utera uburake, cyangwa ubupfapfa, cyangwa ugumuntu, cyangwa ugumisha? Sinjye Uwiteka ubikora. Haleluya. Hari igihe twibrokera imigisha. Ikintu cyatumye Mose agendana na Aroni akamuvuna, ejo akamunegura akavuga isuriya n'umukozi w'Imana n'ibiki. Ikintu cyatumye yizanira umuhivare mu bintu by'Imana, akazana umuntu agomba guhora agenda kurura, ni ukubera kutamenya gusaba. Yari kuvuga ati Imana ubwo uvuganye nanjye rero hari ibintu nkeneye mbere yuko. Hari abantu bazi guprofita alokazi, akahita amenya ati Imana yahageze sasa rero reka profit. Mana nubwo uvuganye nanjye ukambira ngo ngenda, burya sinzi kuvuga. Burya rero nta nubwo mfite tike, nta nubwo ukabwibwiza ukuri, ukamenya ko ari iyo ugomba kwaka ibintu. Ntuvuge ngo ariko si nzagendana, kandi ari ifite byose. Haleluya. Tumenye ku buryo dusaba, kuko bizatuma tubona byinshi. Hari igihe ngo ntimubone ibyo musaba ngo kuko musaba nabi. Haleluya. Tumenye gusaba Imana. Ikurikiyeho irindi jambo ryerekana kutagonda ijosi gutuma nanone icyubahiro cy'Imana kitaba hagati yacu. Maraki igice cya 6 baravuga ngo umwana yubaha n'umugaragu akubaha shebuja. None niba ndi so umwanya ubashe gute? Twese twisuzume niba Imana kuko ari papa nk'uko twirirwa tubivuga twabibashe gute, tuyiha umwanya wakangaye mu buzima bwacu, tuyubaha dute, tugendana nayo dute? Mbese ntituyihisha, ntitugera mu bantu runaka twese tuvuga ngo ngo nabambaye niko mbabwira, cyangwa nabambaye nanjye nkabije kwigira umukristo. Ntitugera ahantu tukayihisha, tuyubaha bigeze hehe. Cyangwa twabaye babana bihakana ababyeyi babo, cyangwa twabaye babakozi basuzugura abashebuja, cyangwa niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kiri hehe? Mwabatambye basuzugura izina ryanjye, Yesu atubabarire. Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Nyamara murabaza muti izina ryawe twarisuzuguye gute? Ariko buri muntu wese niwe wagenda yisubiza hariya ngo izina ryawe twarisuzuguye gute. Ushobora gusanga mu migendere yawe warasuzuguye izina ry'Uwiteka, ugasanga waratandukiriye ibikorwa ukora nta hantu bihuriye n'amagambo. Ni henshi dutandukira, Yesu atubabarire. Buri muntu wese agenda abitekereza avuga se narisuzuguye n'iryo zina ry'Imana. Niba se kuko ari data nyubahana, niba ari shobuja cyangwa ari databuja nyubahana. Dukomeje kugira ngo ndabona igihe kigiye kuturangirana. Twabonye icyubahiro cy'Imana, tubona imirimo yacyo, tubona aho kitari, nako tubona imbogamizi zituma icyubahiro cy'Imana kitaba hagati muri twe. Ariko reka tunamenye isi y'icyubahiro cy'Imana kitari hagati muri twe bigenda bite. Sinzi niba muzi inkuru iri muri y'ukuntu isanduku y'Imana yanyazwe. Abafilisitiya barwanye
n'Abisiraheli, ariko barwanye nabo kuko icyubahiro cy'Imana cye cyaravuye mu nzu ya Isiraheli. Eli, sinzi niba mumuzi, Eli yari umutambyi afite abana babiri. Abana be baragenda bangiza inzu y'Uwiteka, bakaza basambanira mu nzu y'Uwiteka, bagafata ibitambo by'Uwiteka bakabikoresha ibyo bishakiye, baracumura pe. Imana irababara, icyubahiro cyayo, bya bintu byo kutagonda ijosi bikura icyubahiro cy'Imana hagati muri twe. Bamaze kubabara, Imana imaze kubabara, ibwira Eli, iramuburira inyuze muri Samweli, arabirota, avugana n'Imana irabimubwira, iramuburira. Maze tubyitondere, hari igihe ibintu tubyoroshya kandi ari ibintu bikomeye. Imana ikakuburira ati nyamara usigaye ufite ubwibone muri wowe. Ukabaye Imana uri kubibona nawe muri iki gihe, ntango bawe ufite ibintu nk'ibyo mfite ngo nawe ngo ubicishe. Uri kumva bishoboka? Ugatangira kwihamaheza ho guca bugufi, ugatangira koroshya kesi urimo ho kubiha agaciro, ukavuga ati Mana we nikubise imbere yawe, sinzi ukuntu narimbura icyo kintu muri njyewe, sinagenda ngo mu bana banjye mbahindure, ariko ubababarire ku bwanjyewe. Hari ahantu twasomye dusoma ukuntu Yesaya yavuze ngo mbonye ishyano, ngo kuko ndi umunyaminwa yanduye, nkaba ntuye no mu bwoko bufite iminwa yanduye. Haleluya. Ese tujya dutekereza gusengera n'ubwoko turimo? Ubwoko ntavuga ubwoko oya, abantu turi kumwe, niba ari ahantu tuye, abantu muri kumwe, kuko ibyo ngibyo bituma wa mwuka uri aho hantu ari uwanduye. Bituma hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwoko bwanjye nibwicisha bugufi ngo bukansenga ngo bugashira mu maso yanjye, ngo nzamanuka mbababarira ibyaha byabo bakirize n'igihugu. Haleluya. Ni ukuvuga ufite imbaraga muri wowe zo gukirisha igihugu. Haleluya. Ni ukuvuga mu gusenga no kwicisha bugufi, kugonda ijosi, kwemera ko Imana ijya hejuru. Haleluya. Maze Eli, kankomeze iyo nkuru yigire ntoya ku igihe cyagiye. Maze Eli arangije abwira abana be ko ndetse bana banjye ntimuzumve, kandi ari ikintu gikomeye, barakoraga ibizira mu nzu y'Imana. Maze Imana irababarira, iramubwira ati ntawo mu muryango wawe uzongera kuba umurewi cyangwa umuntu w'umutambyi mu nzu yanjye. Irangije iramubwira ati abana bawe bazapfira umunsi umwe. Iki cyubahiro cyo muri Isiraheli ni inkuru ndende ibabaje y'ukuntu habayeho inkuru ibabaje. Aba bana bagiye ku ntambara, bararwana, babona bari kuneshwa, baravuga ati twajya tuzana isanduku y'Uwiteka twayishyira hagati, Imana igakora ibitangaza ikatuneshereza. Ariko reka mbabwire, wakora ya migenzo yose wajya gukora, ngo najyaga nza mu nzu y'Imana ngo bikaba mu umutima wawe uri kure y'icyubahiro cy'Imana, warayicumuyeho, ntuyisabe imbabazi ukayizanira ibintu, ngo najyaga nturira Imana ikanezera. Ibyo bintu ntacyo bizakora. Haleluya. Ntacyo bizakora, ahubwo azaba ari bya bindi biri guta inyuma ya Huye. Niko rero byagendekeye n'aba bantu, bazana isanduku y'Uwiteka bayishyira hagati, ni handi baraneshwa, noneho irananyagwa. Haleluya. Ni ukuvuga ibintu byose ni ukwitonda. Wa mungani Jire niwe wabivuze, arimo arendasesa, aravuga ngo twebwe ngo hari igihe tubona ibintu biri muri biriya tukabona birakomeye ntitwabishobora, ariko ngo Imana niyo idushoboza, Umwuka Wera niyo idushoboza. Haleluya. Tukabona kandi koko iyo urebye mu buzima bwawe ukareba aho wari uri n'aho ugeze, wa mungani ko yagukuye mu mwijima ikagushyira mu mucyo, utangira kubona ko bishoboka. Haleluya. Ukareba aho watukanaga utagitukana, ukareba umutima wirabura utishimira iby'abandi, ubu ngubu ukagusigaye wishimira achievement z'abandi, utangira kubona koko ko hari umurimo Imana iri gukora muri wowe, ngo kandi yawutangiye ni nawe izawusohoza. Haleluya. Abo ngabo rero bazanye umuvumo mu nzu y'Imana, isanduku iranyagwa. Icyo gihe cyabaye igihe kibi cyane, icyubahiro cy'Imana cyari cyaravuye muri Isiraheli. Hano tugiye gusoma ni mu Bami ba mbere, sinzi niba ho wahanga, hari ahandi mu Bami ba mbere mu Bami ba mbere 18 umurongo wa 10 kugeza murakoze. Nuko abatambyi bavuye ahera, igicu cyuzuye inzu y'Uwiteka. Aha ngaha bari bagaruye isanduku y'Imana mu mwanya wayo. Ni Salomo amaze kubaka rwa rusengero rw'Imana, bazana noneho isanduku y'Imana bayishyira mu rusengero aho yari ikwiriye kuba. Urwo rusengero bari barubatse. Dukomeze. Ngo bituma abatambyi batabasha guhagarara, hari ikintu harimo
batabasha guhagararamo ngo bahereze ku bw'icyo gicu, kuko ubwiza bw'Uwiteka bwari bwuzuye inzu y'Uwiteka. Haleluya. Iyo tugaruye icyubahiro cy'Imana hagati muri twebwe, ubwiza bw'Uwiteka bwuzura aho turi. Haleluya. Iyo duciye bugufi tukihana, niba twirukanye abadayimoni, haraza marayika w'Imana wari utura muri twe. Haleluya. Iyo dusubije bya bintu twari twarakuye mu mwanya wabyo, niba warahaga Imana umwanya ukaba warasimbuye n'ibindi bintu, iyo tubisubije mu mwanya wayo, Imana iratubabarira. Iyo twahoze tuvuga kare muri famiye ngo byo ntabwo ihora iducyurira, ngo ariko ngo hariya naho wakoze ibi, naho wakoze ibi, oya, ntabwo ikwibutsa ibyo bintu, ahubwo ngo irakubabarira. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo uko iburasirazuba ngo hitabira iburengerazuba, ngo niko ngo ibyaha byacu yabishyize kure y'amaso yacu. Haleluya. Ni ukuvuga hariho ibyiringiro ko icyubahiro cy'Uwiteka twisuzumye, turareba turavuga ati twayisuzuguye dute? Niba ari umubyeyi wacu twayifashe nk'umubyeyi, niba ari databuja twayifashe nka databuja, kwigiza ahantu twibona ibyo ari byo byose. Kandi icyubahiro cy'Imana kiri hagati muri wowe urabibona, ntabwo ari ibintu byihishe. Urabibona, urasenga ukumva hari amarembo ari gufunguka, unezerewe, ureba abantu ukumva urishimye. Ariko hari igihe mukushi baraje mu mutima wawe, nk'uko Sawuli yari asigaye ameze, icyubahiro cy'Imana cyaramuvuyemo, asigaye aterwa n'umwuka mubi. Ibyo ni ibintu biri obvious, bigaragara. Iyo icyubahiro cy'Imana kitari muri wowe urabyumva nawe. Haleluya. Reka twisuzume tubimenye, kuko ahatari icyubahiro cy'Imana haba kuneshwa, haba ubwihebe. Uriheba ukabona nta kiri imbere, nta kiri kubona, haba ubuhenebere. Ni ukuvuga nituzajya tubona ahantu turi abantu bo gusanga umwami Yesu bari kugenda bagiye, tujye tuvuga ati ariko icyubahiro cy'Uwiteka kiracyari muri twe. Haleluya. Twisuzume neza ko kiba kitari muri twebwe, kuko iyo umuntu abaye mu mwanya we abona ibintu bitangaje Imana ibikora. Abona ba bantu utajya ugenda ngo ubwirize ijambo gusa ubasengera uvuga Imana n'abari bibareba, abona batangiye kugenda baza bahumuka. Haleluya. Rero niba tudashaka kuneshwa ubuhenebere, ubwihebe mu buzima bwacu, n'ibindi bintu byose by'umuvumo bizanwa n'uko icyubahiro cy'Uwiteka kitari muri twe. Kandi ndagira ngo mbibutse, hari igihe kibaho umuntu aba adagishoboye kugarura icyubahiro cy'Uwiteka. Haleluya. Icyo gihe kibaho, ushobora kuvuga ati nzaba nkigarura icyubahiro cy'Uwiteka, haracyari igihe. Impanda ikavuga abandi bakagenda wowe ugasigara, cyangwa se ugatuka umwuka wera ukigobotora pe, ukihebera, rebellion, ukihebera ku mwuka wera, ukavuga ati iby'Imana n'ibicu ukabivamo, bikaba birangiye icyubahiro cy'Uwiteka kitazagaruka muri wowe. Haleluya. Ariko ntakagire uwo bibaho, kuko uwo ategerezanyije ubwoba. Iryo jambo bari dusomeye ejo bundi, ngo uwo nguwo nta kindi aba asigaje uretse gutegerezanya ubwoba kuzacirwaho iteka. Haleluya. Reka rero noneho turacyafite igihe, turacyafite Imana, turacyafite umuntu twunga n'Imana ari we Yesu Kristo, binyuze mu gikorwa yakoze cyo kutubambira. Ariko biriya ntabwo ari ikinyoma, ni ukuri. Haleluya. Kuko n'ubu ngubu aracyatwunga n'Imana. Haleluya. Ntabwo ari igikorwa cyabaye rimwe ngo kirangire, n'ubu aracyatwunga n'Imana. Haleluya. Ndi kumva ari ibyo. Umuntu ufite igitabo cy'indirimbo yakintiza. Ibyo nibyo bituma mpora ngushima, nuko utigeze namba untererana, nyuzwe na